sobanukirwa n'amateka yacu kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi burubwo rw'amateka yacu TV mwiriho neza, muri kumwe na Amani ata umunsi wo kwibohora, ishema ku banyarwanda bose. Ubwo mu Rwanda twizihiza umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 29, abanyarwanda bamwe bifuza gutesha agaciro uyu munsi wo kwibohora, cyane cyane ababa mu mahanga ndetse banarwanya leta y'u Rwanda. Kuri uyu wa gatandatu ushize bakwiriye imbuga nkoranyambaga bibuka umunsi w'ubwigenge. Abenshi muri bo ugasanga ari abanyarwanda bamwe batifuza ko u Rwanda rwaturwa n'abanyarwanda bose, mbese babandi ingengabitekerezo ya Parmehutu ikirimo. Usa nk'ukuriye abarwanya leta y'u Rwanda yafashe ijambo yibutsa abanyarwanda uyu munsi, maze aboneraho umwanya wo gutuka leta y'u Rwanda karahava. Nk'uko muri bo byumve muri iki kiganiro, u Rwanda rusa nk'aho rutigeze rubona ubwigenge nyabwo kubera amateka mabi rwaciyemo. Umunsi mukuru twizihiza none tariki ya 4 Nyakanga ni umunsi usobanuye byinshi ku banyarwanda, kandi ukaba umunsi utazibagirana mu mateka y'u Rwanda. Uyu munsi ku itariki ya 4 Nyakanga 1994 nibwo ingabo za FPR Inkotanyi zari zirangajwe imbere na nyakubahwa Perezida Paul Kagame zafashe umujyi wa Kigali. Ni umunsi mu by'ukuri u Rwanda rwongeye kuba igihugu cy'abana bacyo bose, nta vangura ryazanywe n'abakoloni ryongeye kubaranga. Ni umunsi abanyarwanda bongeye kugira igihugu kidaheza umunyarwanda n'umwe. Iyi tariki ya 4 Nyakanga niyo tariki ingabo za FPR Inkotanyi zashoje urugamba rwo guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi mu 1994. Icyo gihe abarenga miliyoni bari bamaze kwicwa. Kuri iyi tariki Inkotanyi zabohoye igihugu zikibohora leta yari igamije kurimbura ubwoko bumwe bw'abanyarwanda. Ni itariki yatangije inzira nshya ku gihugu cyacu, inzira y'ubumwe n'ubwiyunge ku banyarwanda bose. Itariki yasezereye gahunda yari yarashyizweho n'umubirigi yo gutanya abanyarwanda. Umuntu wese ukunda ukuri asubije amaso inyuma akareba u Rwanda mu mwaka w'1994, akareba aho rugeze ubu, aho buri munyarwanda wese yiyumva mu gihugu cye, aho kwiga bitakigendera kwiringaniza, aho akazi katagihabwa umunyarwanda kubera aho avuka cyangwa ubwoko bwe, akareba aho igihugu kigeze mu iterambere, iterambere rifitemo uruhare buri munyarwanda wese, nibwo yumva koko icyo umunsi wo kwibohora uvuga. Twagira ngo hano tubibutse ko impinduka zikomeye zabayeho mu gihugu cyacu nyuma y'uko abakoloni bacyangiza zari eshatu, kandi uko ari eshatu zikaba zarabayeho muri Nyakanga. Ariko uko ari eshatu, ebyiri zatanyaga abanyarwanda, iya gatatu niyo yaje ibahuza. Kuva u Rwanda rwabona ubutegetsi bwa Repubulika habayeho impinduka zikurikira. Tariki ya 1 Nyakanga 1962, u Rwanda rwabonye ubwigenge. Uwo munsi ubutegetsi bw'abakoloni bwavuyeho, maze hajyaho Repubulika ya mbere yari iyobowe na Gerigora Kayibanda. Ibyo iyo Repubulika yakoze nta munyarwanda utabizi, kuko iyo Repubulika yishe igice kimwe cy'abanyarwanda, abatarishwe bafata inzira y'ubuhunzi. Tariki ya 5 Nyakanga 1973, ubutegetsi bwa Repubulika ya mbere bwahiritswe ku ngufu za gisirikare n'ingabo z'igihugu zashyizeho ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana. Ibyo Juvenal Habyarimana yakoze nabyo birazwi. Abanyarwanda bakomeje gucibwamo ibice. Iyi Repubulika ituzanira iringaniza ritanya abanyarwanda. Iyi Repubulika yemeza ko umututsi agomba guhera imahanga, kuko u Rwanda ari nk'ikirahuri cyuzuye amazi, ko nta mwanya umututsi arufitemo. N'uwari arurimo yakorerwaga ihohoterwa, ku buryo iyi Repubulika yumvaga u Rwanda rugomba kuzasigaramo umuhutu gusa. Hari haranatangijwe politiki yo kwica umututsi mu Rwanda, barangiza bakamusanga n'aho yahungiye bakamwicirayo, ku buryo mu myaka izaza bumvaga abantu bazajya babwirwa umututsi mu bitabo by'amateka. Ngibyo ibyo Repubulika ya kabiri twabonye tariki ya 5 Nyakanga 1973 yari irangaje imbere. Tariki ya 4 Nyakanga 1994 nibwo FPR Inkotanyi yafashe ubutegetsi imaze gutsinda intambara yatangije
tariki ya mbere Ukwakira 1990 intambara yabaye ngufi mu ntambara zose zabayeho muri aka karere ka Afrika zari zigamije kubohora igihugu ni intambara yamaze imyaka ine gusa nta handi bigeze biba ngo ingabo zirwane imyaka ine gusa maze zibohore igihugu uretse intambara yabohoje u Rwanda hari abantu benshi bumva ko umunsi w'ubwigenge wabaye kuri uyu wa gatandatu ushize ari wo wari ukwiriye kwizihizwa kurusha uyu munsi wo kwibohora mureke tuvuge ukuri ese koko u Rwanda rwabonye ubwigenge abazi amateka u Rwanda rwahawe ubwigenge n'umubiligi aba ari ububiligi bukomeza kurutegeka ubwigenge bw'u Rwanda ntabwo bwigeze buharanirwa bwabaye igikoresho cyo gukomeza gukoloniza u Rwanda nta mvururu zibaye ibindi bihugu byo mu karere dutuyemo byarabuharaniye bibifashijwemo n'abene igihugu barwanije bagashaka buhake abenshi muri bo banahasiga ubuzima ariko abanyarwanda bahawe ubwigenge batabuharaniye banigishwa uko babukoresha dore ko Gerigora Kayibanda yaremwe n'ababiligi bamwigisha ibyo agomba gukora barangije bamuhereza ubutegetsi ariko mu by'ukuri aribo bategeka ngira ngo muribuka mu kiganiro twabagejejeho ku mateka ya Repubulika ya mbere mu nzego za leta zo ku ngoma ya Kayibanda harimo abayobozi b'ababiligi byavugwaga ko batangaga ubufasha mu bya tekinike nyamara nibo bategekaga igihugu ndetse na Gerigora Kayibanda ubwe yabumviraga nk'uko umwana yumvira umubyeyi urebye neza u Rwanda nta bwigenge wigeze rubona uretse kutunabyemeye ko rwabonye ubwigenge ese ubwigenge buha abanyarwanda bamwe ubwenegihugu abandi bukabahindura ibicibwa rukabamarira ku icumu ndetse n'abahunze rugashaka kubasanga aho bahungiye ngo nabo rubamarireyo ubwo bwaba ari ubwigenge ku banyarwanda koko ntawavuga ko bwari ubwigenge ku banyarwanda uretse uwaba atekereza nka Gerigora Kayibanda wumvaga u Rwanda ari urw'umuhutu umututsi agomba kuba igicibwa mureke tubivuge mu magambo akwiriye tariki ya mbere Nyakanga 1962 ni itariki yatangije inzira y'umusaraba ku banyarwanda bamwe Abanyarwanda b'abatutsi batangiye inzira y'umusaraba tariki ya mbere Nyakanga 1962 ubwo se kubabwira ko babonye ubwigenge ahubwo ari bwo batangiye inzira y'umusaraba ntikwaba ari ukubashinyagurira tureke umututsi ese uwitwa umuhutu we yabonye ubwigenge ese umuntu aje akagutanya n'umuvandimwe wawe ati wowe ndaguha ibyo ushaka byose ariko umuvandimwe wawe mugire igicibwa wumva waba ufite umudendezo nta mudendezo uva mu macakubiri ariko tariki ya kane Nyakanga yahaye buri munyarwanda ubwisanzure ubu umunyarwanda wese arishyira akizana mu gihugu cye abanyarwanda barabwirizwa kuba umwe tariki ya kane Nyakanga yimye umwanya iby'ubuhutu n'ubututsi iha agaciro umunyarwanda wese ariho mwumva ndi umunyarwanda yahawe agaciro ndi umunyarwanda ikaba igamije kurandura burundu ingengabitekerezo ya jenoside mu banyarwanda ishingiye ko buri munyarwanda agomba kwiyumvamo ubunyarwanda kubana n'abandi banyarwanda bikamutera ishema aho guterwa ishema n'amacakubiri agaciro kakamburwa ibitanya abanyarwanda byose cyane cyane iby'amoko ya hutu na tutsi adafite n'ishingiro bigacika mu banyarwanda burundu tariki ya kane Nyakanga nibwo u Rwanda rwatangiye urugendo nyakuri rw'ubwigenge aho bwa mbere nyuma y'abakoloni buri munyarwanda wese yongeye kumva ko ari mu gihugu cye aho uri munyarwanda adatotezwa kubera ari umuhutu cyangwa ari umututsi ni itariki mu mateka itazibagirana kuko abanyarwanda bavuye mu mwijima w'icuraburindi ry'amoko yasenyaga igihugu binjira mu mucyo wa ndi umunyarwanda batangira kubaka igihugu cyabo bashingiye ku ndangagaciro ikomeye ihora ibibutsa ko ari umwe ko u Rwanda ari urwa bose ko nta n'umwe ururushaho undi uburenganzira twunge mu ry'umunyarwanda wagize ati kwibohora ni ubutwari kwibohora ni humure kwibohora ni agaciro kwibohora ni igihango kwibohora ni icyizere kwibohora ni imihigo kwibohora ni ubuzima kwibohora ni ishema ku banyarwanda bose banyarwanda aho muri hose mugire umunsi mwiza wo kwibohora murakoze mugire ibihe byiza mwari kumwe na Amani Atar sobanukirwa n'amateka yacu kuko utazi yava ntamenye yajya